mbashimire mwese bakunze ibifunguro TV, nongere mbifuriza amahoro y'Imana aho muri hirya no hino, abo muri mu gitondo mbabwire ngo igitondo kiza, abari ku manywa mbabwire ngo mukomeze kugubwa neza, mugire umunsi mwiza, hanyuma abari nimugoroba mbabwire ngo umugoroba mwiza. Imana iba umugisha nk'uko mubizi. Nitwaye ingaruye Mukamurenzi Francine, mama blessing, ndi umubyeyi ifite abana banene, umutware umwe. Imana iduhane umugisha, ndi umukristo nsengera kuri ADPR batsinda. Imana iduhane umugisha, hanyuma cano ni Ifunguro TV. Ngusaba wowe utarakora subscribe uyu munsi rwose, nuhave udaduhaye sabone kugira ngo ukomeze kwamamaza ubutumwa bwiza mu bantu bahesha Imana icyubahiro ku Ifunguro TV. Nawe winjiremo none, kuko icyo tugamije ni ukwagura ubwami bw'Imana no kwamamaza ubutumwa bwiza. Turi kumwe n'umukozi w'Imana mu buryo butandukanye, si ubwa mbere mumubonye, buri munsi kenshi tukunda kuba turi kumwe, kandi ni umukozi w'Imana by'ukuri. Njya nkunda kubibabwira, ntabwo njya nkunda abantu babivanze, kuko nanjye sindabivangavanga. Uyu ari muri bya 2007 bitarapfa kamera bayari, hari ukuntu ninjira neza mu mwuka nkasuzuma umuntu nkamenya imbuto ze. Uyu aracyafite ubuhamya bwiza, nanjye ndamwemera. Reka tumwakire abasuhuze, ababwira amazina ye, karibu umukozi w'Imana. Ubwari Yesu wabivuze nta kitazasohora. Amen. Dore igihe kirageze ngo nawe abantu bakumenye. Dore igihe kirageze ngo nawe uhabwe ijambo. Dore igihe kirageze ngo nawe ibyawe bimenyekane. N'abatari bakuzi nabo bakumenye, kuko ari igukuye aho irodebari, kandi uzajya urira ku meza y'umwami. Haleluya. Kuko ariyo yabivuze. Amazina yanjye nitwa Bigiye gusobanuka, nzabona inderera Samson. Hari n'irindi zina Imana yampaye, ndaza kurivuga mu kanya nta kibazo. Imana ishimwe cyane. Uraturirimbiye iyi ndirimbo, uratuze ngo igihe kirageze kugira ngo nanjye ibyanjye bisobanuke. Mu minsi ishize twarahuye, mu myaka yashize nka 2022 mu mpera, urandirimbira ngo bigiye gusobanuka. Hari ibimenyetso by'uko bigiye gusobanuka. Bigiye gusobanuka. Ibyari bihishwe mu maso y'abantu, dore iraje kubisobanura. Haleluya. Na nyuma ya zeri irakora. Amen. Yenda kwibutse cyane, uraririmbye cyane. Ni njyewe bigiye gusobanura. Ndibutse indirimbo ko wayindirimbiye, numva ndafashijwe, hagira ibintu bisobanuka. Bakunze Ifunguro TV, uyu muntu uretse nuko ari umuhanzi, ariko ubundi indirimbo ze zirarema. Hari yegeza yindirimbira byaranze, mbona birasobanutse. Ndakwifuriza kureba umuntu. Amen. Byiza cyane. Imana umurebe gusa, hari ukuntu ari bukwatureho ijambo ry'ukuntu bigiye gusobanuka. Amen. Kandi birasobanuka. Amen. Uratubwiye ngo witwa bigiye gusobanuka. Bigiye gusobanuka, nzabona indera Samson. Ariko hari n'irindi zina Imana yanyongereye, navuze ngo ndaza kuribabwira, ubwo ni ibanga. Hanyuma mu mazina yawe ari mu byangombwa byawe na bigiye gusobanuka ririmo? Ari bigiye gusobanuka ni izina ry'ubuhanzi. Ndi umuhanzi, ni izina ry'indirimbo yanjye. Izi ndirimbo zirakoze, ziranaboneka no ku maradiyo amwe n'amwe ziriho, ugiye kuri Life Radio, so n'andi maradiyo ya gikristo, ni indirimbo bakina cyane rwose, zirahari, zirakoze. Hanyuma ufite indirimbo zingahe? Mbo indirimbo mfite zikoze ntabwo zirarenga eshatu. Ariko ni ukuvuga ngo amashusho ntabwo ndayakora, so hari n'izindi nyinshi cyane. Indirimbo zo ni nyinshi, ariko ubwo izikoze audio ni ntago zirenze esheshatu. Nta n'imwe urakorera video? Video nayo biri mu mishinga, ariko ntago birasohora. Ariko kuko Yesu wabivuze azabikora. Abantu bagukunda ari benshi, bagukurikira ku Ifunguro TV ari benshi, baba bibaza Samson amavuta y'Imana aracyakoreho? So amavuta y'Imana ndiracyandiho, ndetse cyane, ahubwo ubu yariyongeye, kuko ngiye kuva mu mavuta y'ubusore
Nje mavuta y'abagabo urumva. Urumva ko amavuta ariyogeye twaduherukana nsenga mbwira Imana ngo uzampe fiance uzampe ariko amavuta yariyongeye. Ndubwo uragira ngo utangarize abo ku Ifunguro TV ko wari kugutekereza akana bagacumbitse. Ubu rwose abakobwa mu nkuru kereka babwire ngo navuye ku isoko. Nanjye niyemeje kuzaba mari. Ndabatumiye rwose mu bukwe bwacu. Ugiye gukora ubukwe. Tugiye gukora ubukwe. Wamaze gufata irembo? Mbo irembo nararifashe. Irembo nararifashe rwose. Ubwo igisigaye ni ibindi by'imbere nabyo ni hafi. Ya. Turi mu kwezi kwa munani. Itariki 17 cyangwa 18 ndibwira uteganya ubukwe muri uyu mwaka cyangwa ubuteganya ubukwe buri muri uyu mwaka ubukwe nzabukora ku itariki 17 z'ukwezi kwa 12 ndi muri uyu mwaka no kuvuga ngo tuzajya muri Noheli turi abageni nje n'abakunzi b'Ifunguro TV abacuti banjye ndabatumiye mwese siyemeje kuzaza kandi nintana nibatanaza abari kure kuko nje mfite abacuti bari muri Amerika Iburayi n'ahandi. Ndabatumiye ndifuza kubabona mu bukwe bwanjye. Okay, kuko ndabakunda cyane. Niba batanaza bazatuma mama blessing. Nta kibazo rwose. Nta kibazo. Ndabizi rwose icano nayigireho umugisha. Ndetse bantu bo kuri icano ndabakunda nabo barankunda bazankikira ndabizi cyane rwose. Hanyuma ndagira ngo tugaruke gato uri kwitegura kuba umuntu mukuru nubwo uri mukuru ndimo nitegura kuba umugabo yitegura kuba umuntu mukuru bikishavu ry'Imana ari imbere uzawambaye kano kano ako aka nagasengeye kinini umva mwa bakobwa mwe namwe mwa basore niba hari ikintu kigora no kubona fiance fiance narasenze mu mazi ndasenga mu rutare ndasenga muvumo njya mu biti kanyarira dusenga yo gucura yo gushinga umutwe yose ndayazi ariko ndashima Imana ko ubu ngubu amaso yanjye yakuye mu gihirahiro mfite umuntu umwe wenyine ndeba ariwe nababwiye ngo niryazi n'Imana yanyongereye ariko imbere zarivuga rero ndumva ntari bukureke ku Ifunguro TV tutari butandukane utatubwiye izina ry'uyu mufiance. Izina ry'umufiance wanjye yitwa Ishimwe Pascaline. Ishimwe Pascaline aho ari turamusuje. Ishimwe Pascaline Sheri ndagukunda cyane. Yes. Ndaguhobeye. Ubu ndatekereza ko nkawe nk'umukozi w'Imana mukanya ugiye gusengera abasore n'abakobwa batarabona amahitamo, batarabona abarambagiza, batarabona ababwira ko abakunda nk'icyo. Icyo nicyo kintu ndimo nkora cyane muri iyi minsi. Uyu mwanya ugiye gupfukama rwose ukahera kuri uyu mucyo cyifuzo. N'abandi benshi hanyuma hari n'abandi bampaye icyifuzo no kuvuga ngo icyo iyo mpano ndayifite yo gusengera abasore babenze utudobo bateye utudobo n'abakobwa ubundi Imana ikabagabiza urubavu rwabo ngo indobo tugiye kuzimenagura ku Ifunguro ariko buriya impamvu y'ubukwe utubwiye ngo wamaze kugira amahirwe yo guhitamo utubwiye ko ufite ugukunda cyane ukunda umaze kumurambura amaboko ndamubwira ngo ndamukunda Pascaline ari natwe twamaze kumusuza ngira ngo ndagira ngo ubu mukanya tugiye gusengera abasore n'abakobwa batarabona iyo mpano rwose ni yanjye muri iyi minsi niba hari ikintu kigora ni ukubona urubavu rwawe urazenguruka kubwa bose ugatereta utudobo basore munkurikiye murabizi nanjye naraturiye tutari kamwe twishi simba beshye n'abakobwa namwe nimwihagarareho ubwo nubona gahaye nawe yihagaye so hanyuma ariko icyo nshaka kuvuga ni iki
Bibiliya iravuga ngo buri kigore cyaremewe ikigabo. Kigabo cyatse. Ah isengesho ndi basengere ndaza kugusengera wa musore nawe wa mukobwa Imana iguhuze n'urubavu rwawe. Mukanye wari utubwiye ngo hari umuntu giye guheraho. Uyu cameraman weho cameraman Théogène Chimiyimana. Ngiye kuguheraho. Nashaka bari umu diaspora cyangwa wahehe ariko uyu munsi ngiye kugusengera. Ubundi uzagaruke kudukamera nawe ufite impeta nibyo mu yindi minsi iri imbere niko bimeze tuzamukisha kuri kamera Théogène ngiye kurira ibiti abasheri banje bashobora kubona Théogène akavuga ati hariya ni okay ubwo nyine ariko ni numuhungu mwiza cyane ubwo umukobwa utamukunda sinzi ubwo utamukunda ntagaramwiteje rwose ariko tugiye kumusengera tujye gusengera nyine nabandi batewe indobo imana yahaye mu basore ndabasengera ikabimuhaye Stamson ubwo nyine tugiye kumenagura indobo rwose indobo turazimenagura iryo sengesho ndi mu mavuta yo kurisenga nibyo hanyuma turifuza ko nyine abantu bazaza ku Ifunguro TV ariko se ngiye nyirubukwe nyirabwara hari ahubwo abantu bo ku Ifunguro TV muzaze dukenyere dushananike turirimbira Samson tumubwire ngo ako kantu bose muzaze mbahaye ikaze imishana nimba ama blessing muzayibaza imishana rwose utanzagaruka mbabwira ahantu ubukwe buzabera wow tumba itariki zo nazi babwiye niziri 17 zo kwa 12 nanjye ndafata nago nzabyibagirwa hanyuma tugarutse nyuma ugeze kuyihe ntambwe mu bijyanye no gukora ubukwe nabikobaje nti wafashe irembo ariko ugeze kuyihe ntambwe muri muri mari bijyanye no gukora ubukwe nafashe irembo yego urumva ko ikintu gisigaye n'ukujya murenge hanyuma narangiza nkasaba nkanakwa tugasezerana yego ibyo rero bizabera umunsi umwe bizabera mu gihe kimwe naho n'ubundi mu kwezi kwa 12 yego nababwiye ko itariki y'ubukwe ari 17 z'ukwezi kwa 12 naho ngaho rero ya bakunze bifungura TV nimutangire nyine mu nsigikira umukozi w'Imana abo ajye gukwa ashaka inzu urabyumva nawe nyine ibyo byose nta n'umukozi w'Imana wo kwicara ahantu hadasobanutse Imana izamuhe n'intebe ubwo kandi ndabivuze ma brethren nzabasabira umugisha umuntu wese uzitanga mu bukwe bwanjye nanjye ndi tayari kugira ngo ngusabire umugisha hanyuma ababyeyi dusenga nabo hirya no hino namwe mujye musengera nyine uyu musore kugira ngo atazarya indobo nubwo yabivuze ariko n'ubundi indobo Samson indobo ntiwayirya oya ntago nayirya aho bigeze ufite ibyiringiro umukobwa ndamukunda nanjye arankunda kandi kiruta byose nuko ari we rubavu rwanjye yego yego ni we rubavu rwanjye Imana yampaye amakuru mbere yaho so nabwo n'ubundi buhamya kugira mubone kugira duhure kugira ngo tumenyane n'ubuhamya wenda tuzatanga mu kindi cyiciro ariko n'ubuhamya burebure ntabwo nafuye kumubona gucyo naramusengeye mpabwa amakuru ndetse namubonye muzi namubonye muzi Imana yari yaramubwiyeho tubwire ibintu bitatu washingiyeho ukunda cyane uwo Imana iguhaye mu by'ukuri Imana aramugoye aramukundisha ariko nibi ibintu bitatu mubonaho bituma umukunda nibiti kimwe cya mbere muri ibyo bitatu mbarije ikibazo cyiza cyane ariko muri bitatu ndavuga ibyo nari narasabye Imana kuko ni nabyo n'undi byatumye nibyo nashingiye kugira mukunde so nari narasabye Imana kwigomba kumpa umukobwa ukijijwe yego ubaha Imana usenga ukijijwe icyo rero nakimubonyeho okay ibindi bibiri naranakimukundiye ko bakijijwe yubaha Imana icya kabiri nari narasabye Imana umugore w'inzobe ya n'umugore wanjye ni inzobe bihangane umukobwa ucanye yawe hanyuma nyisa umukobwa w'inzobe niwe nabonye yego icyo nacyo kiri mu byo nashingiyeho umukunda ko nagisabye Imana ndetse n'Imana yari yarampaye amakuru ko izaba umugore w'inzobe ikindi nuko icya gatatu navuga ngo nashingiyeho kugira umukunde nari nabwiye Imana ngo izampe umugore nanone uzi kuririmba yararirimba bayi muri korali n'umuhanzi kazi so ntabwo ari umuhanzi ariko azajya mfasha kuririmba kuko yabaye muri korali ni tunabana nza promoting impano ye nawe ajya aririmba
turabyishimiye cyane, turabyishimiye cyane kandi tubiherekesheje amasengesho rwose. Ishyirishije ijambo ry'Imana, muzabyare pe, muzaheke, umukundane neza, bitazaba ingo z'iki gihe. Si ukuguhanura kuko wenda nshobora kuba ntanakuruta mu myaka, ariko umushinga winjiyemo cyangwa icyerekezo uri kwerekeramo bikeneye imbaraga nyinshi z'umutima. Ndakwifuriza kuzagira imbaraga nyinshi z'umutima, ugakundwa, ugakunda. Amen. Kandi ukazagira umugisha imbere y'Imana. Hanyuma ni iki wabwira abasore n'abakobwa badukurikiye bafite icyifuzo cyo kubona urubavu rwabo? Mbo, icya mbere nshobora kubwira weho musore nawe mukobwa nkurikiye ukirambagiza, ukiri muri icyo gihe cyo kurambagiza cyangwa cyo gutereta no kurambagizwa, ni ugusenga. Ni ugusenga kuko njyewe njya guhura n'umugore wanjye, ndamwita umugore wanjye kuko mu minsi iri imbere ibyo bizaba ari byo, kandi njye mufata nk'umugore wanjye kuko Imana yamumpaye nk'urubavu rwanjye. Hanyuma icyo nakubwira weho wa musore we ni ugusenga. Yego. Ugashyira amavi hasi ugasenga kugira ngo utazayoba umugambi w'Imana. Yego. Kuko umugambi w'Imana uragwanywa cyane. So hari ibiza bitari umugambi w'Imana. Yego. Hari nk'umukobwa wa musore ushobora kuzakubwira ngo Imana yavuze ngo ni njye tuzabana, ibyo nahuye nabyo. Cyangwa wa mukobwa umusore akakubwira ngo Imana yambwiye ngo tuzabana. Yego. Ariko senga umenye amakuru weho ubwawe. Ikindi ikintu cy'ubuhanuzi muri iyi minsi nacyo ni ukucyitaho, ukacyitondera. Kuko uzahanurirwa, umwe akubwira tuzashaka umukobwa umeze utya, undi atumeze utya, usange barakuvanze. Wowe uzasenga Imana iguha amakuru yawe bwite, kandi ikindi uzikundire. Uzikundire rwose, nubwo Imana izaguha amakuru ariko uzakunde. Azakunde. Bantu muri kutureba, muri kudukurikira, muri make ni ugusenga. Navuga nti icya mbere ni ugusenga Imana ikagufasha, ugakunda. Amen. Kandi ugakundwa, kuko ushobora gukunda n'ukundwa bikagutera igikomere. Hanyuma hari ibikomere waba warahuriyemo nabyo. Ibikomere byo ni byinshi, sinabivuga ngo birangize. Hanyuma duhamagare Pascaline kuzana shifo azabona uko yarabisibye. Yaranabisibye Pascaline, yarabisibye. Narateretse ndabengwa utudobo ndaturya. So ariko nabonye nyuma ko byari umugambi w'Imana. Baranakoze, mwarakoze, ndabashimiye abanyanze. Kuko iyo tubana nari kwicuza. Yego. Ntago mwari urubavu rwanjye. Ni iki kikubwira ko utazicuza n'ubundi kuri Pascaline? Bo, ntabwo nzicuza kuko ni urubavu rwanjye. Akwira muri njye mu rubavu rwanjye. Ijambo ry'Imana rivuga mu itangiriro ngo Imana ibona ko uwo mugabo adakwiye kuba wenyine, imuremera urubavu. Ndabizi. So hanyuma rero ndabizi, ikinyemeza ko ntazicuza, mfite amakuru n'ibimenyetso ntahawe n'abantu, njye nahawe n'Imana, binyemeza ko ari urubavu rwanjye. Abasore benshi cyangwa ingo nyinshi, sindi mukuru ariko ngira amahirwe yo gusura ingo nyinshi cyane. Ingo nyinshi batangira bavuga ati ni Imana ibivuze, nanjye hari izo mpanurira, ariko nyuma bagera mu rugo imyumvire y'umwe igatandukana. Ni hari icyo navuze aha ngaha, navuze ngo abahanurirwa n'abakira message zitandukanye babyitondere. None ubwo ubuhanuzi tubwihorera. Oya, Bibiliya iravuze ngo ubuhanuzi bwose bwemerwa ruko busohoye. Hanyuma bitondere ubuhanuzi bakira, basabe Imana ibasobanurire cyane. Kuko ari je wakira ubuhanuzi butari bwo, bibaho cyane ko nanjye ndi umuhanuzi. Ariko Imana niguha amakuru wa musore cyangwa mukobwa, uzayibaze ngo ni wowe. Nikubwira ngo niyo rimwe, niyo kabiri, niyo gatatu, ahantu hatandukanye, abantu batandukanye, izaba ariyo, ntabwo Imana igivuga rimwe. Yego, reka tugushimire. Reka tugushimire Samson. Murakoze cyane. Rwose twiyemeje kuhaba,
kandi babyeyi bakuru nabasabye ngo mugire ibe byo gusengera nyine uyu musore wacu amasengesho ni inkunga ikomeye kuko satana arwanya ubukwe ariko natwe turacyakomeje gusenga reka duhe Samusoni umwanya atubwire nimero ye kugira ngo abamugire inama abamushyigikira abamufasha gusenga n'abasengera mwese muzahure ndabizi kuri channel y'Ifunguro TV duhuza abantu ndabizi bose abahageze bose bagubwa neza murakoze cyane contact yanjye nimero yanjye ni 07/8/14/5/2022 ndasubiramo ni 07/8/14/2022 izina ribaruyeho n'inzabo n'inderera Imana ibahe umugisha yego urakoze cyane reka tukwemere rero usengere abasore n'abakobwa kansengera abasore mpereye ku kameramani wacu nkuko twabivuze Theogene Imana ibarinde abafiyemere namwe ntimwihebe Imana igikorera ubantu ukwe n'abapapa batawa bagize ute so garisopere namwe muhumurese agira neza ubukwe Imana irabukunda kuko burayubahisha Mana mu izina rya Yesu nsengeye uyu mwene data mushiki wacu ukeneye guhura n'urubavu rwe uhereye uyu munsi akimara kunkurikira mu butware n'ububasha n'ubushobozi wampaye nk'umuhanuzi muhuje n'urubavu rwe mu izina rya Yesu arufite ruri cyangwa arufite ruri rusizi arufite aho rwaba ruherereye hose Nyamagabe aho haba mu majyepfo Nyanza Huye Nyaruguru hehe mu gihugu cyose abo mbahuje n'ababo shobora kuba ari umudiaspora aho yaba ari hose ndabahuje buri wese umuhuze n'urubavu rwe mu izina rya Yesu Kristo ene tola bonesta in name of Jesus urakoze ko mbonye harabugiye kubakira ndagushimiye ko hari umaze agahinda ndetse n'ibikomere hari abatawe wongeye kugarukira ndagushimiye Yesu urakoze kuramburi kuboko kwawe buri wese mu izina rya Yesu Kristo amen murakoze cyane Imana ibahe umugisha turabakunda yego bakunze Ifunguro TV rero turakundana kandi ibiganiro byacu nibihoraho bye bye